Mbe Nyirangaza? Karame. Bimeze bite? Meze neza. Uri ahangaha noneho ukora iki? Naje gushaka nyine, naje kureba ahantu hari jardin nziza, mwana. Jardin kuzakoreramo iki? No kuzakoreramo ubukwe. Wabonye umugabo? Umugabo se? Nabanje gushaka jardin, then na invitation zirahari, ikiburaho ni ugushyiraho izina ry'umugabo. Umugabo kandi ndabizi ko neza ko nzamubona. Umugabo uzamukura he? Nzamubona, nintanamubona nzashaka umukomisiyoneri amunshakire. Nta mugabo- Abakomisiyoneri barabyoroheje. Nta mugabo uzabona. Ego ko Mana yanjye, wambabarira kuko nzabona umugabo, nimwe mu ntera n'imyago. Uravugisha ukuri? Nzabona umugabo. Nawe uzabona. Basi mpa amahirwe umbwire ngo nzabona umugabo. None waje gushaka jardin? Naje gushaka jardin tuzakoreramo ubukwe, hano hatari heza. Wabanje ugashaka umugabo. None se mu gihe umugabo ataraboneka nta ndi gukora ubusa, ndi gushaka Waba uri jardin? kumushaka. Oya, ndi gushaka jardin nzakoreramo ubukwe. Ewe, niyo kanzu se niyo uzakoresha? Iyi kanzu izana amahirwe mu buzima. Ibara ry'umweru n'umutuku, ntimuzi icyo bisobanura? Bizana ibyishimo n'amahirwe. Umugabo uramushaka da. Niyo bambwiye iwacu ngo njye nambara kwa nzabona umugabo vuba, ngo irambera. Umugabo se uzamukura he ko babuze? Nzamubona. Ntabwo Ayiga data, nzamubona ntimuka.